izajya yirwa iheheta ku duhungu gusa. Nakubajije ikimenyetso ufite cyo kwinjira bivuze ni iki? Shanine, ejoundi naragiye. Numviriza Sophie na se bari kuvugana. Numva aramubwiye ngo ni ngo nzabikurikirana ngo ndebe ko yakugarukira. Asitiwe injije gusa. Nzabikurikirana se urebe ko yakugarukira hari izina Gatesi cyangwa Akazuba wumvamo. He? Tugende. Hello, madam. Hi. How are you? I'm good. Are you speaking English? Yeah, of course. Oh, good. And how much if I take 10 boxes of spaghetti? Salomo? Yes. Can you talk to me? Okay. Hi. Hello, big man. How are you? I was just saying. What are you looking for? I'm looking for 10 boxes of spaghetti. Yeah? Spaghetti? Yeah. All right. Yeah. Bring the bucket, please. Yeah. 10? 10. All right. 10. One Coca-Cola. The big one or the small? Nothing else? Supermarket.
Sophie, bite se shaka zone meze gute. Ngende rero maze no kubona. Tubona nanjye rwose. Nzagenza hano bibuse. Nshangiye ndashonje. Mana we. Urashonje? Nzarira nishe pe. Salomo. Yes, please. Akazi kameze gute se sheri? Ariko se imbere wahereye imyina ku mubyimba ntabugera ngo uhage ariko rero ngenda nabumva rwose hakuzi gukunda umuntu agakomeza kwanga asinda Salomo uko ko nzakora iki kugira ngo nkunde ureke kwiruka inyuma ya Sophie n'ubundi ayibona ko yakwanze kera ngo iki I'm going to go to the house. None utangiye kubona z'icyongereza uje umwirukanka ubwo yari uzi ko atarangije kwiga ko yagarukiye muri Hong Kong nta cyongereza azi umva gasopo komeza ube sanzamo n'undi n'ibyo wiyemeje nge Salomo umva Salomo rwose nzaguhata urukundo umva uzageraho n'ubundi ubone ko kwiruka inyuma ya Sophie nko kwiruka inyuma y'umuyaga mwese murapfubusa rwose iby'urukundo byamvuyemo nabonaga bizansaza kabisa bitamo kuba mbeza naho kuvuga ngo ugukunda ukunda mwimagamagamagamo muri guterana nayo busa jyewe rwose nahisemo kubireka ko nabonaga bizansaza nirirwa mbitekereza mbigira gute mbitekereza do mfite ubucuruzi mfite ibintu nta kibazo nafashe imbaraga zanjye zose nzishyira mu bucuruzi ubundi byo gukunda byo nibigeraho bikaza nta kibazo ariko kandi nibitanagero bikaza nta kintu nzaba mpombye nta kibazo areke kiratwumvishije ubwo rero urankatiye ngo nukura ko ngo natize kugusubiza usanga ntabwo ubisi ko abakobwa batinda kuko gusubiza kiriya gisubizo ntabyo wigeze umbwira ko wabijemo cyangwa se wafashe umwanzuro amagambo wambwira yazi warambwiye ngo wabivuyemo ngo mama ngo ntabwo uzongera gukunda ngo umuntu ari we wese ngo nta rukundo ugira ubwo nyine uzakomeza inzira watangiye nta kibazo mubwirire rata aho kumbaye kure igyo ushyuye isi yacumana uduha umutima w'ubumwe igyo ushyuye isi yacumana gufatanya no gutabarana igishyuye isi yacumana urukundo ruganze hakenewe